Nyine Zana, zana icyo kintu tunywa. Zana, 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 zana. Oya, man. Zana, zana. Unyweye iki? My God. Kumbe Joyeuse yasinze. Anywa inzoga? Yeee. Unywa fanta? Ni inzoga? Ubu nahamagara mama akavuga mu bana bose yabyaye niba njye nanigeze nyara ku buriri. Wowe ubwo niyo nawe, wowe banakwitaga rubine, si ukunyara Ariko gusa, reka wagira ngo ni tumuhamagare. rubine. Mota, ngiye guhamagara mama wanjye mu rugo. Oya. Umubaze ngo Joyeuse anyaye ku buriri igihe kingana gute. Nawe Ibyo byonyine. Na utonde mbanza ngo byira, numara kumuhamagara akahitamo, ndamubwira ati ni motari. Oya. Se ko- Umubwire. Ni motari. Umubwire. Umubwire ko uri umunyamakuru. Wijijishe, umubwire ngo uri umunyamakuru. Umubaze ngo Joyeuse anyaye ku buriri igihe kingana gite. Uyu ni mukuru wanjye yitwa Nadine, twari Ajya, twamuhamagaye. mwiriwe neza. Kamuhamagare natwitaba. Ni umunyamakuru kuri iki? Kuri kamera mama. Muceceke, muceceke. Ureka, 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 umubaze ngo Joyeuse anyaye ku buriri igihe kingana gute, ubwo nadahita nukamuhamagara. Ma, umeze ute? Umva se. Kera sister wanjye yakundaga kunyima urwagwa rw'inturire muzehe yaba yarugize, niwe wabanzaga kujya gupfumura mu bishangara. Noneho uyu nguyu yarwaniraga imbetezi. Oya, ratuzi ibintu yankoreraga, niwe wumvaga urwagwa rw'umushyuhira mu rugo, urumva? Ukuntu rurarwagwa ruba ruryoshye. No, Dore no. ni nayo mpamvu yabyibushye kunduta. Rurarwagwa none bundi urabizi. Njyewe rari n'ahantu bengaga ubushera twari duturanye. Ubushera nyine bw'ikigage se mubuzi? Njye gutya gutya saa 11 zageraga nateye amaguru nyine. Ugiye kuvuga se gutanywera? Ese nta kintu wumvamo? Wowe uri chéri wa mabura. Njyewe ndi chéri wa mabure? Oya, mabure ni uwo mu ntara mu cyaro. Ni umuhungu. Kwa Bukeye. Ni uwo kwa Bukeye musumba nyine ku isoko, mabure. Ariko nawe hari igihe mba mbona uri igicucu. Gute? None se ubwo nk'iyo ubwiye umuntu ngo mabure ngo ni uwo kwa Bisidu Best Shop Diaspora Online. Ese ukeneye kugura no kugurisha? Ushaka kugura inzu, ibibanza n'imodoka n'ibindi? Yego, ndabikeneye. Nta handi wabisanga, ni muri Bisido. 0783 36 258. Bisto Sel. Action. Mwiriwe neza abakunzi ba Joyeuse wa Juno TV, nizere ko mumeze neza. Ndabakiriye by'umwihariko, ikintu kinzanye nje kubereka famille yanjye muri rusange. Hari abantu mwari muzi mama wanjye na papa wanjye, njya mubereka rimwe na rimwe. Nje no kubereka musaza wanjye, nkabereka n'inshuti ya musaza wanjye. Ntabwo ari inshuti yanjye, ni iya musaza wanjye. Uyu niwe musaza wanjye rero, uyu nguyu bamwita ni Mabure wa motari, ni Mabure wa motari. Oya, ni motari. Motari wa Mabure muramuzi, ngo we Mabure. Oya, yagasubiramo ubwo tukakumva neza. Mabure se? Mabure, mabure, narabikubwiye. Mabure, mabure, narabikubwiye, dore nahuye na Joyeuse wa Juno. Yego. Twahuye. Juno itamura na musaza we. Ewa. We ni gutya, ni ku Kabisa, mutima. respect, bro. Mumeze mute se? Ebana, njyewe ndaho, ndashima Imana, ameze neza. Mabure nishimiye kuba namuvugishije kuko ajya akunda kudukorera delivery, undi noneho nkaba Ntabwo ndi mabure, ndi motari. Buriya mabure rizagufata, ariko mota ushobora kutwereka indangamuntu yawe, njye nkeka ko uriya mabure avuga ari wewe. Nanjye njya Nyamara- ariko biri sérieux, Mabure ashobora kuba yaramukoreye ikintu cya danger. Cyadanje gutya. Ariko uko cyamukoze ku mutima. Njyewe n'ubundi ukubonye wese ngo mabure, mabure, bizakokama rero gusa. Oya, njya kumva John, nagiye kumva ngo wowe Mabure, ngo wambonye, ngo nahuye ngo na Esther Nzovu, narasetse ndumirwa mana. Noneho mu kanya nabwo dukoze video ngo wowe Mabure, ngo wambonye ngo ndi kumwe na Joyce wa John. Mba ngomba kumwereka ibyiza ngezeho nyine n'iterambere ngeze. Yagukoreye iki se ubundi Mabure? Guhura n'abantu. Okay. Katubiveho. Uyu ni motari wacu, aratudeliveringa mu rugo, atuzanira ibintu byinshi bigiye bitandukanye. Muratuzi, uyu akaba ni nuze musaza wanjye, ariko akaba anafite application ifasha urubyiruko mu gutera imbere. Twebwe iwacu mu rugo tuzatuma batera imbere ku rwego mutabyumva, kuko musaza wanjye amaze gutera imbere already, ari no guteza imbere abandi. Ubwo rero reka musaza wanjye tumuhe mikoro, nawe agire ibyo atubaza, agire n'ibyo ababwira. Ubu ngubu kugira ngo yemere kwicara kuri kamera byamfashe igihe, guys, byamfashe igihe. Umeze ute? Ndameze neza. Unabwira sister wanjye. Unabwira So, abakunzi nk'uko uko rero Joyeuse wa Juno yari abivuze, mu by'ukuri hari ibintu byinshi twagiye tubahisha cyangwa se nanze kugaragaza. Buriya Joyeuse ibyo yakoraga byose ngewe nabaga ndi inyuma, ariko nyine mvuga ngo uko byagenda kose nanjye reka mbanze ni déplace, mbanze nige ubumenyi, ngire icyo menya, ahubwo nzagira icyo ngeza ku rubyiruko. Niyo mpamvu rero hafungutse application mu rwego rwo kugira ngo yaba umucuruzi, yaba umukiriya ahabwe amakuru ku gihe. Urwo rubuga rwitwa Bisido. Wenda ntabwo ari byo bituzanye, ahubwo tuje kwibwira abantu nyirizina, noneho kuri kamera ya Joyeuse bamenye ko ndi musaza we. So nk'uko rero buriya mu cyaro twakundaga kwirira imishogoro, tukirira amateke, urumva? Sha, umushogoro, Ariko sha, Imana umva, ikura kure. wari None utuzeke. dusigaye duhamagara uwo bita Babu. motari akatudeliveringa Yego, man. utuntu tw'udupiza, Akatudeliveringa akantu k'agakoko, Ewana, akantu k'ama oh my Nimba God. nawe hari ubuzima waciyemo bugoye, umva, Imana irahari kandi Ariko sha, irasubiza. Ariko reka nkubwire, nubwo twebwe dusigaye turya ku gafi, umenye ko iwacu bakirya umushogoro. Oya, seka nyine, birumvikana buriya umukecuru biragoye kumukura kuri wa munyigi, kuri cya gitoki kinyize cya ikinuza cya Ariko makashi, urabizi, urumva? no kuba twarabubakiye birahagije. Birabaye. Guys, ejo bundi ngiye kujya mu cyaro kubereka inzu njye wayubatse, wowe ntabwo uri. Oya, njye ngiye gukora noneho ibintu birenze wakireze. Ugiye gukora iyo? Njyewe buriya mukecuru ngiye kumutungura wese, uzabyumva. Abundi wowe ukuntu wagiye hanze ukajya guterera imbere yo hanze, njye Oya. nkasigara ngundagurana n'umuruho. Ariko nawe nasanze warakoze izina, ni ukuri pe, kandi no kuba turimo turazamura iyi Bisido yacu nawe bifitemo uruhare. Ese moto tukwakiriza iki? Ahubwo se wansomeje? Ese wa mungani nabonye arimo arasoma soma, twebwe ntabwo turi abana nk'abandi kuko turi bene mugabo umwe. Iyo umushyitsi aje hano uhita wikoza mu gafirigo, niwe wazana Hariya hari amazi. Amazi wapa, amazi se ko Ese Ubundi se no kuri robine unywa iki? kwagenda ukavoma Unywa iki? ukanywa agafanta. None se ubundi kuri tubaza ngo tunywe iki? Tunywe ibyo tubonye waduhaye tukanywa n'ubundi. Kandi kuva na kera sister wanjye yakundaga kunyima urwagwa rw'inturire, muzehe yaba yarugize niwe wabanzaga kujya gupfumura mu bishangara. Noneho uyu nguyu yarwaniraga imbete. Oya, ratuzi ibintu yankoreraga, niwe wumvaga urwagwa rw'umushyuhira mu rugo, urumva? Ukuntu ruriya rwagwa ruba ruryoshye. Dore ni nayo mpamvu yabyibushye kunduta. Ruriya rwagwa none ubundi urabizi, njyewe rari n'ahantu bengaga ubushera twari duturanye, ubushera nyine bw'ikigage se mubuzi? Njye gutya saa 11 zageraga nateye amaguru nyine. Ugiye kuvuga se gutanyweye urwagwa wowe? Oya, urwagwa naro runyweye rumwe ruraba. Noneho uyu nguyu watwarwaniraga n'imbetezi. Umva rero mbasetse, umunsi umwe njyewe ndagenda mu gitondo cya kare saa 11, uyu nguyu yari arimo asurasura mu buriri. Njyewe nararaga inyuma, we arara impande yanjye, urumva? Sha, uko mureba uku nguku Joyeuse yakundaga kunyara ku buriri. Yesu Mana we! yanjye, umva. Izina ry'Imana, Mana, uyu mu Ata njyewe nabyukaga mu gitondo natose, nkamubwira, njyewe nareba ku tududu twanjye, urumva, nkagira gute, ngasanga sinanyayisha. Wararanaga nawe. Iyi nararanaga na Niki Joyeuse. cyakwerekaga se kandi wanya? Njyewe Ariko nasangaga watose hose hose. Umva. Unabajije mama wanjye, sinigeze nyara ku buriri. No. Ahubwo uyu nguyu ni wowe wahanyaraga, bro. Kandi natarabaga natose. Banamukubise isusa inshuro. Bitanyibutse gihasusa mama yankubise. Bamukubise, urumva? Bamukubise isusa. Wari Urumva? wabyimba ikibuno, ukabona kirimo kirabyimba, ubibona. N'ubu ngubu. Isusa se bayikubitaga ku N'ubu ngubu kibuno? bashobora kuba kinyara ku buriri. Oya, umbabarire, umva. Oya, n'ubu ngubu ushobora kuba ucyanyara kubera Ko tutararana se? Ndarana nawe, ariko Ntabwo Ubu nta nubwo byanaba. Wenda Ubu icyo ngicyo wenda mwarakoze. cyo kunyara ku buriri, nimba hari umuntu utaranyaye ku buriri, nantera amabuye. Ninde se, ninde? Biri serenge, ntabwo Ahubwo nigeze umva nyara. Agashya kabaye. Ngo ntabwo yigeze anyara. Niwe buri gihe nabyukaga Umuntu wese- twatoheje matera, turi muri ruhurura ya Rubojyo, usanga icyumba cyanutse. Ahubwo uribuka- None se ninjye wanyaraga njyenyine? Uribuka mu rugo haza abashyitsi, mama akavuga: "Mwabyana mwe, mwasubira misami mukajya." Noneho hari ibintu bita ibinyamugera, murabyibuka? Twajyaga kubona tukabona ibintu bya nyamwihina. Ibinyamunjonjoro. Bifite n'imirizo birimo biraca. Mama akavuga ngo ibyo bintu sha, ibintu by'ibihungu n'ibikobwa bitagira isuku. Noneho uyu nguyu yagiraga umwanda. Ibaze umuntu aje kugusura ugasanga wanitse matora wayinyari. Noneho sinamatora n'umusambi. Aka kantu kaba ari inyamibwa. Umusambi wo mu birere si urawuzi? Umva, noneho ikintu kigeze kuba, naragiye ndya ikiro cy'ubugari. Mama icyo gihe yari yagiye kwa muganga, hari umubyeyi yagiyeho, urumva? Njyewe n'uyu na mukuru wanjye turi mu buriri, urumva? Man, ndya ubugari, noneho numva ko nguriye. Uzi ko- Uzi ibintu byabaye? Umva, byageze nijoro, urumva, njyewe nisanga nagiye nabikoreye ku buriri neza neza, umunuko ari umunuko, noneho ndareba. Ibyo bintu tubiveho, man, ndagira isese. Ahubwo uribuka igihe urya ibiryo by'umwana bakagukubita umwase? Uribuka Ubu mutareba Story zanjye ziba Uribuka igihe urya ibiryo by'umwana bakagukubita umwase? Oya, imva, njyewe buriya ikintu cyanyweye mu bwana ndagishimira, no kuba ntekereza neza banze hari ari karume nageze ku umva. Ariko mota. Ubundi wowe uzi. Joyeux buno yajyaga nkubita, twararwanaga, Naramutinguraga. tukarwana. Gusa njye noneho umva nkusetse rero, ku rwagwa rw'inurire rw'umushyuhira rushyushye, ibintu byambayeho saa 11 niga muri primaire mu mwaka wa kabiri primaire, mu mwaka wa kabiri do, njyewe naragiye. Cyewe kuri kureba icyo kunywa cyanjye uri Oya, kukireba. arabeshyera ubusa ubwo Uraduha, bandi. Araduha. Abantu baza no kugusura ukanabanywera mu mazi, cyangwa harimo yanywa inzoga. Oya, uretse mbanze nirangirize story zanjye, ariko icyo nzi cyo Ariko ntabwo nawe rero na atatubana. Oya, njyewe munyibukije rega story z'ukuntu njyewe nagiye mu ishuri, ewana, ndimo ndasinda gutya urwaga rw'umushyira. Cyagiye igihe mama yazaga kukureba ku ishuri. Yewe we, noneho mwarimu bamwitaga Louise. Umva, yaraje ahita ahamagara mama ngo: "Uyu mwana mwamukoze ibiki?" Ndimo ndaruka mu ishuri, inzoga zanyishe, ndimo ndagenda gutya, ngo nimuvuge ko ari urwagwa rw'umushyuhira rwanyishe. Ariko ndi kubwira mama. Noneho ikibabaje, yari yanarwibye bana. Umva. Kwa kundi bajya gupfundura urwagwa ngo barukure mu kimuga, urumva, ahandi nyine baruteka, barushyira nyine kugira ngo rushye. Ndasetse Abararwiba, bro. Ubu si wa Ashobora kukubeshya ko ari urwo yahawe, ariko Cyakoze ndumva yararwiba. mbese ngira n'icyaka. Uyu muhungu yari kavuye. Ihangane. Murumva? Ihangane, man. Uyu muhungu Duhe mwana. Man, mvana. Ushobora Man, man, duhe, man. Kandi yamenyeye kunkubita, uyu munsi noneho ntabwo abona ko nakoze intuzi. Cyo kunywa ndabiya. Zana, zana. Mundeke, man. Cyangwa ni intuzi. Kandi icyo njye nanifitiye icyaka, ndumva mise nzana icyaka. Ariko amazi Ushobora cyane. kuzana wana. Ndeka. Amazi. Mota. Amazi. Ibi bintu ntabwo mbyizeye. Ari amazi. Ibi bintu simbyizeye. Mani, mundeke, ari ahantu ni amazi. Amazi hazamo umuheha w'umutuku. Nyine se. We zana sha, mota, zana. Ntacyo munywa, ntacyo munywa, ntacyo munywa. Ah, uzi. Agahumuro ndakumvisha. Noneho ya mumuro. Agahumuro turakumvisha. Umushyemo. Za nzoga wanywaga. Ako mani mwebwe. Oya, N'ubu ngubu wabaye sérieux, ndakica rukara ye. Arakeye. Joyeuse ni umusinzi, ni umusinzi guys. Uzi ko ari ya kanyanga imwe iva muri Karahumura. Kongo. Numvishe gahumura muri Kongo, sabe inyanga. Ni mu Bugande. Mu Ni Burundi Bugande aho. sha. Ariko arabeshyera ubusa, tugiye kujya. Kandi utahe iwanyu. Arataha. Nahe. Ahubwo tuzanire, ntago duhonoka. Mbaye kuki? Derivari. Ntago Turuka. duhonoka. Mbaye iki? Duhe. Kandi wowe baye. Izina ry'Imana, umva iyi telefone, mfatira iriya telefone duhamagare mama. Uyu mukobwa akomeje kunywa Mani, inzoga. ndeka, mundeke, Akomeje mundeke, kunywa inzoga. mundeke. Zana duhamagare mama. Umuhamagare. Mama, ni ukuri kw'Imana, mama yarabyemesheje, yarago izina ry'Imana hariya harimo ibintu birarenze. Shadi utugabo. Yesu umwami w'abantu. Dusomye ariko. Igihe twari turi hano, njye ntabwo Basomye nywa se inzoga. ntabwo mwanyweye. Mota, ntabwo njye nywa inzoga Eh, man. ni inzoga. Inzoga. Joyeux. Rikari imwe ya Inzoga se bayishyiramo hariya? Wagira ngo ni Harimo kanyanga. amazi iratamata. Amazi Nanjye niyo nari meza. kunywa amazi. Amazi maze bareba aho ndutse, ubu nanywa amazi ngaruka. Ariko ko wagira ngo bakuroze kuri. Hahise humuka mu Biramota. izina ry'Imana, urahaciye hahita humuka. Wagira ngo barasiye bakantuza. Urumva ubushaje. Kandi bakubwira ko ari kanyanga, kanyanga ihita itumuka. Cyangwa isame. Bro. Oya. Rero uracira ahantu hagahita humuka. Urumva ukuntu mugura. Kanyanga iratumuka, usuzi ko aba ari umwuka. Ibintu nikururiye bizangoraho, ibintu byo kumuzana kuri kamera. Musaza wawe umuzana kuri kamera none anaguteshe n'abantu. Bizamuraho. Ibaze ko ku ishuri, urumva, ku ishuri bigeze guhamagara mama yasinze inzoga y'inurire, arangije mwarimu aramuhamagara, ahamagara mama, azamukana na papa. Urumva, azamukana na papa, amajije kuzamukana na papa, noneho yakikubita amaso mama na papa, ahita avuga ngo nimuvuge ko ari inzoga y'inurire yanyishe. Noneho kanyanga uri kuvuga mani, wagira ngo niwe wasinze. Kanyanga uri kuvuga ntabwo yemewe mu Rwanda, nta n'ahantu wayibona. Inzoga y'inurire. None Muri inzoga y'inurire ni Inzoga y'inurire. Ya ahubwo yindi se wavuze ko y'ubushyuhira. Bana, yigeze gufata Umushyuhira. yigeze gufata imbeshezi Umushyuhira. azitwara mu isaha, azijyana ku ishuri. Umva, bayimugira ibihe byiza. Turabakunda. Byose se wowe wabinkoreshaga se ukagenda? Umva, kamera na twatinga wakoze.